Inama ya mbere, satani yabwiye abadayimoni be ati, ingo ya mbere, badayimoni banjye, ngabo zanjye, nimukorane umwete, dore igihe kiraducitse, kandi uko kiducika niko n'abantu baducika. Nimukore uko mushoboye, ubateze gukunda ubutunzi kuruta Imana yabo. Ingo ya kabiri, nimubateze ubwoba mu mitima yabo, aho bazaba bari hose bahorana ubwoba bw'umubiri, bumve batinyishije umubiri, kwizera Imana kubavemo. Gatatu, nimugende mubateze indwara zidakira, n'ibivuza byanjye, nibasengerwa byanjye, bizatuma biheba, bityo tuzaba tubafatishije. Kane, abaririmbyi mubateze irari ryo kwifuza.